Kuri uyu wa mbere ikipe y'u Rwanda y'amagare yageze i Kigali aho yari ivuye muri Cameroon gukina isiganwa rya Grand Prix Chantal Biya ryegukanywe n'umusore wa Team Rwanda Mugisha Moyiza. Uretse iki gihembo gikuru, Team Rwanda yatahukanye kandi igihembo cy'umukinnyi ukiri muto nacyo cyahawe Mugisha Moyize Samuel Mugisha ahabwa igihembo cy'umukinnyi wahize abandi mu kuzamuka imisozi ndetse n'igihembo cy'ikipe yahize izindi zitabiriye iri siganwa. Team Rwanda umashe gutangana isiganwa rya Chantal Biya kuri mwe ni isiganwa ryamize gute? Ni isiganwa ryari meze neza kuko intego twari dufite twayigezeho kuko mbere yuko duhaguruka i Kigali twumvaga ko dushaka gutsinda. Urumva rero iyo wapanze ibintu bikagerwaho ni ibintu by'agaciro kandi bikwiye kwishimirwa. Kugira mayo jaune kuva ku munsi wa mbere kubasha kumanaginga kugera ku munsi wa nyuma mwabyitwaye n'urugendo rwageze gute? Navuga ko ntabwo byari byoroshye kuko irushanwa iryo ari ryo ryose riba rikomeye kandi hari harimo n'ayandi ma ekipe akomeye. Navuga ko nk'imbogamizi twebwe wenda nkangira urugero ahantu hazamuka niho nisanga cyane kandi muri Cameroon haratambika cyane. Urumva byabaye nk'ibitugora kuko twagombaga gukontrola isiganwa kandi dufitemo n'andi ma ekipe umunani agomba gukina natwe nyine bashaka kutwambura umwenda. Urumva ntabwo byari byoroshye ariko kubera twari dufite ekipe ikomeye n'amazina akomeye yose murayazi ntabwo byatunaniye kandi nta nubwo byatunanije. Navuga ko ubundi mu mukino w'amagare ni sinzi wenda mu mupira uko babyita ariko twebwe ni ukuvuga ko niba mbaye uwa mbere Moyize akaza kuba uwa kabiri aragerageza buryo ki aza gusevinga imbaraga zo kuza kumfasha mu birometero bya nyuma cyangwa se ngize ikibazo. Navuga ko nyine twese twari abakinnyi batandatu tukitoranyamo uyu nguyu yarakora ibi n'ibi nanjye nkisanga nyine nza kuri uwo mwanya wo kuza kumufasha ariko gutambika ndabizi ariko nyine ntago mbizi nko kuzamuka. Mbere yuko tugira ngo tugere kuri mugenzi wawe ndagira ngo mbanze mbibaze, twakunze kubona akenshi batatu mu icumi ba mbere abandi tukababura, ese hari ikibazo cyari cyabayeho kugira ngo ikipe yose Team Rwanda tumenyereye kugendera hamwe cyangwa ukabona imyanya y'imbere byagenze gutyo kugira ngo bamwe tubabone mu myanya y'inyuma kandi babitamenyere? Icyo ngicyo ni ukuvuga ko ekipe ifite mayo jaune iba ifite abantu bari buze gukora mbere gukoresha imbaraga nyinshi mu birometero bya mbere. Twagiraga mu birometero bya nyuma njyewe na Didier na Moyize tutakoresheje imbaraga nyinshi ku buryo gahunda yacu yari iyo kurinda Moyize kugira adatakaza uwo mwenda. Urumva umuntu watangiye akoresha imbaraga nyinshi ntabwo mu birometero 150 wahamubona, nkeka ko ntabwo ari ubuswa nta n'ubwo basubiye inyuma ahubwo ni uko habagara akandi kazi babaga bafite. Moyize nyuma yo kugira imyumvire myiza muri Tudorani France mu mwaka wa kabiri kuri umwitanyi Chantal Biya, kuri ubwawe wabyakiriye gute? Nabyakiriye neza kubera yuko Tour du Rwanda ntiyabashe kuba yagenda neza nk'uko abanyarwanda uko twabyifuzaga ariko ntitwacitse intege zo gukora, twarakomeje turitoza n'ubwahise hazamo COVID-19 ariko twakomeje twitoreza mu rugo tugize amahirwe tubonye Chantal Biya yiraje. Nibwo twagiye muri lokale njye na bagenzi banjye turayitegura bihagije noneho tubasha kuba twayitabiriye aribwo twageze kuri intsinzi kandi twarayishimiye natwe nk'abanyarwanda. Uko byagendaga ku minsi yagendaga iri imbere ibyumvira ndakeka byagendaga bigenda bite kuri uwo byubaho? Ku munsi wa mbere twakinnye metero 96 niba nibuka neza,
twageze muri rap ya kane naje negera mu gishano basitse mu gishano dukora iki kubona iyi stage y'umusigoranye isa n'itambika kandi twatudatambika gishano mwate witonde ndaza kukubwira igihe turi bwabikorere none tugeze kuri rap ya gatatu na mwate wo mu gishano ndabona ibi bintu bishobora kuza kutaduhera tutagerageje amahirwe hakiri kare nubwo nabwiye ati mwishe aritegure tujyageze amahirwe bwa mbere n'ubwa nyuma turebe nubwo mwishe twatangiye kubigenza gutyo by'amahirwe tubona twegukanye etape ya mbere kuriya tuba tunahambara uriya mwenda w'umuhondo ku munsi wa kane twabonye serebura hariya aho ntabwo waba ufite kwishobora gutakazamo amasegonda wenda ku buryo nubwo mirongo itatu yari akirimo ku buryo byagabanye ntabwo banari mfite kuko nari mfite mugisha kuko ari we muntu uzamuka cyane muri twese kuko nari mwizeye hariya muri finish kuko finish twahagutse tuzi neza kwizamuka ndazi neza yuko yambwiye ati weho ube hafi yaho ndi ndazi neza ko ya stage uri bwayitsinde noneho yaje kugira ikibazo derayeri y'igare rye riba rirapfuye mu birometero nka bitanu bya nyuma kandi bitanu bya nyuma igare riba ryirukanka cyane mirongo itanu mirongo itandatu ku ijana urumva rero nagize amahirwe mbona araje muri kimwe n'igice cya nyuma arangije aranyatakira arambwira ati shira ku ipine tugende muri uwo musozi nka metero magana inani arangije ajya kugerageza ahita ameza inzira njye ngenda ngiye nshoreka ndazamuka ndeba rive aribwo nagiye gutsinda hira kuri siyura kuwa kane yo ndakesha mugisha kuko nuko niwe wabasha kuba yamfasha muri izo gahunda zose hamwe narebye uruhande rumwe navuga byagenze neza kandi urundi nkaba bafite byagenze neza kubera covid 19 ariko si njye gusa ni isi yose ariko ko byaje nayo byakiriye nta kibazo ndishimye nta kibazo nk'uko twarangije iri siganwa njye na Musamwe twaricaye turavugana tuvuga ati dutegure turi i Rwanda twarangije no gupanga uburyo ubwo tugiye kugenda tukayitegura ibyo imyitozo izaba imeze kuruhuka bihagije n'indi mihango yose izaba itandukanye yo kwitegura turi i Rwanda kugira ngo turebe ko niba nayo twagerageza kuba twayitwara nk'uko dutwaye i Chantal Biya